oya gusa aho rwose ni itegeko. Okay, nagakibona muhuje Jose. Murebe nibivuga muraseka nagaki ngiye kubivuga uko umunyamurenge nico kizuru cawe mbo turasa dufite ibitama dufite amaso muri pacu none umugabo yashishoza ava asubundi ko mbona musa nanjye nkamubwira nti uko bisa kose mu nda ya mama ubu nsigaye ndi ngenyene wasanga urari umuvandimwe waciye pembeni akawenda yarasigaye mu bundi buryo ntabizi reka nzajye kumureba shiri nyine nibwo yabyemeye ibaze wana uziko mufitanye amateka Jose ni umuvandimwe unyurwa narebye ukuntu anyishimiye Yesu haraciye imyaka igera muri n'abantu bose barantaye ngo ariko ngo wasanga mwese ngo muri kudukina ngo nka Pastor Theogene urumva ndabwira ntabyo tubakinamo n'umuvandimwe wanje ngo nyamara ngo avuga ngo nta bavandimwe agira ngo urebye neza ngo wasanga bahari ngo nawe ntitwari tukuze bawe none uko gusa kwanyu mwebwe umusore arakubenze ngo ugiye kwiyahura ubu siyo niyahurira bwa bundi busigaye bwirirwa buhinga n'ubudariste ubu mba ndi igitomati nk'iki ariko niyahuye nkande ubu mba ndikizungereza ndakeka umusore wanteresa utaricuza nta nubaho habaho subu aticujije ku kipucuri nkanjye ku kibajubaju nkanjye Jose rero gukumbuye nikaze mu kiganiro inkuru yanjye nikaze muri Sunday Park Jose ko tangiye wisetsa vipi umuha umwanya banza seke tuguha umwanya wisekere Jose vipi nta nubwo nkumbura nukuri umutima rugiye kumva noko ntabwo ukumbuye guseka nari mbikumbuye ndumva ntarajya muri mutu neza sinzi ndumva ntajya muri mutu neza tuma njya muri mutu nari ngukumbuye hamwe no kurya byari bisigaye binanira agenda ngo sevure akiza mu gitondo namubwira tumva nkubwiye maze nimba ari amezi 5 nimba ari 10 nabonana na musaza wanjye ndumva mukumbuye ku buryo ntavuga noneho umugabo we nari mutesheje umutwe gatumva nkumbuye musaza wanjye nkavuga musaza wanjye ariko faze mbabaza ashobora guteka koko ndivuga nka kane mu munsi ndamukumbuye ese wagiye kumureba noneho nkabura amayinite yo kuguhamagara ngo nkubaze nyine umwanya nimba amayinite yego Jose wowe nabuze amayinite yo kuguhamagara sorry bimeze biteze mbere uko nakira Julienne na mahoro turashima Imana ndabona ukiri cyuki ntabwo byabura kutaragaruka hano kuwisize za fresheri bana za fresheri baba yarakubujije hoya uzkuntu baba bikunda nese ko kitamukora ibyo akunda abantu bagiye bampamagara bakantuka ngo umuko nari imeze hoya no muri comment bagiye babyandikamo ngo Jose kumwe bazaga mbere niko byari byiza kurusha ubu ngubu Jose yaje adafite fresheri nibyo mushaka se nyina abantu ntiwamenye nese ndashaka kubona wisize rona nka kuri Julienne ameze naho urakeye ntabwo nisize namwinyeze ngo twisige abyanze nange ndabyihorera nuko ego ngize gutya ndabakira twakiriye Julienne ubushize sibyo nguri yazi kwasa na Jose batazi ko munaziranye none muziranye gute reka mbere kuri Julienne kubera ko ni ubushize babibaje sibyo mu kiganiro nakoze ubushize bwa mbere comment ya mbere yaje ngo naringize ngo ni Jose kugera kuri comment ya 7 yavugaga yewe nari no muntu kwasa na Jose naringize ngo niwe noneho ntago bari bazi ko dusanzwe tuziranye Jose namubonye kuva yaza hano bwa mbere avuga inkuru ye y'ukuntu ashyinguye mama we inkora ku mutima inkoze ku mutima mo hagati avugamo ukuntu akundana n'umugabo we mpita mfata ikiganiro sheri yari yaraye ku kazi
ndakimusharinga ndamubwira mpita mwandikira nawe sheri uno mu mama savuga umugabo neza aravuga ngo ni nk'aba tuba dukeneye nanjye mpita mubwira namukunze rero uzareke musore basi nyine turabipanga na sheri maze gutora imbaraga kumwe ntushobora kuba nafata umuti nkaba nagenda ndamubwira reka njye gusura wa mudamu kuko ikiganiro cyose yakoraga cyaramfashaga sheri agasanga nibo ndakireba none kubera ko nari narababaye naragiye mu kangaratete numva guseka ari ibintu bitambaho kandi imbere buriya mbere ntararwara ninjye muntu wa mbere wasekaga nateraga urwenya bitabaho maze kurwara uburwayi bumera nk'ubimfunze umuntu sheri aravuga ngo niba wahura n'uriya mukavuga mugaseka genda ujye kumureba amatike nyine nza kumureba ndamuhamagara Jose ambera umwana mwiza shaho namwe Jose ndagukunda arambwira ngo urakoze namwe Jose ko nshaka kugusura uri hese ndamubwira ahantu ndamubwira ndi iwanyu ariko nshaka kuza kukureba mu rugo byihuse ntabwo yigeze nsubiza inyuma yahise ambwira ni karibu Jose warakoze none se wumvaga nyine kugira ngo uruhuka ari kujya kureba Jose nkeneye kumugeraho nibura nkumva ko yagira ijambo avuga rikansetsa uko ibiganiro bye narabirebaga bimwe bikandiza ibindi bikansetsa ariko ibyishi amarangamutima menshi amfata akaba yo kurira none sheri yasanga ndira akagira ngo nuko mukumbuye cyangwa ndamukumbuye cyane twari dusanzwe tuziranye none umugabo yashishoza ava asubundi ko mbona musa nanjye nkamubwira nti uko bisa kose mu nda ya mama ubu nsigaye ndi njyenyene wasanga uri umuvandimwe waciye pembeni akawenda yarasigaye mu bundi buryo ntabizi reka nzajye kumureba sheri nyine nibwo yabyemeye ibaze wana uziko mufitanye amateka ugize gutya rero ujye kumureba uvuga uti nta wundi muvandimwe ifite mu nda mama uri wenyine yego afite abandi bavandimwe yego ni ugize gutya rero uravuga uti wenda wasanga uri umuvandimwe wanjye uciye kuruha yego tutazi irengero rye nyine nagize ngo n'uyu ngenda muri ubwo buryo mageze rero turibwirana twibwirana ibisekuru numva ntaho biri guhurira ariko imico tukabona turayihuje ndabeshya Jose nago mbeshya narahageze duhita twisanzura duhita tumenyerana tubwirana byose duhita tumenyerana vuba vuba nkabona imico turayihuje basi nyine ntamvuga ati nabonye sheri twamaranye iminsi 7 yego iminsi 7 muri kumwe mbese iki gihe wumvaga umeze ute uri kumwe nawe numvaga nishimye ko twararanaga mu buriri bumwe yaragiye ari mukava ku gitanda abwira sheri ndagusize reka njye kurana na sister twese dukundana ye tujya mu buriri bumwe turararana abagore nyine kwa kundi mukundana affection iki ntabwo njya mpfa kwiyumvamo abagore terike hoya nkunda umugore mfite ikintu mukundiye hakunda umugore mbona ufite ubwenge apana babagore birirwa mu gacubiko ntabwo njya mpuza n'abagore cyane ko no kubyirukana n'abahungu numvana n'igitsina gabo cyane kurusha abagore Jose rero niwe mugore twahujije cyane mbona ibintu byose turabihuje ahubwo nibagiye kumaza groupe sange yiwe Jose wawe umurenganisha Jose arakuzana ibintu by'abaganga wiyigiye atatu yawe bya groupe sange arikuzana hute ibyo bintu kuko nabimenyera karakterize nkabona ni nk'umu O positive njya mbona nka karakterize ari nk'umu O positive ko aba O positive baba ari abasociable cyane harije waza sanga ari byakonkwemere kuzagupimisha tukareba groupe sange yawe nta kibazo oya nibyo pe groupe sange sundi ni ibiki nubwo kumaraso okay mbwira ugize gutya rero ubona umuntu musa aratungutse ubite we ntabwo wikanze Jose abana banje nibo bikanze ngewe nyine yarampamagaye ndavuga ati niba abantu nyine bo ku mihanda turagukunda Jose turagukunda ntabwo uzaze ngo gusikosa ntakora nuko utitaba umuntu nuko umuntu yansaba ko tuhura nkabyanga ntabwo ngiye iryo kosa narikora kuko umuntu wese aho ngeze n'abantu sinagusubiza inyuma rero simba nzi uzanye mu buzima bwanjye Jose ndagukunda gusa yambwiye amagambo meza bwa mbere ampamagara yarambwiye Jose maze kuva wagera kwa Gerard bwa mbere njya nkureba nta ijambo kurindi ndarikurikirana nkunda amagambo uvuga nkunda ukuntu usetsa mbese nkunda ibiganiro byawe numva binkoze ku mutima aje hari mu gitondo
ndamubona nanjye mbona turasa ndavuga ati karabaye noneho ndagowe abantu mu muhanda ari umumotari umuzanye ngo ngo nose ngo umukuru muri mwe n'indi mbona umuntu yabonaga muri impanga mbona umuntu tureshya mbona umuntu dusa ndavuga karabaye noneho agitunguka hari Lucky na Megan ngo mama wundi ngo mama wundi yego no mu buriri twararyamaga wa mwana mutoya wiwe nasi akamwaka ibere nuba mwakibere n'ubu turagara twicaranye twembe akarinyaka ubwo ntabwo muri impanga ntabwo mbizi niyo mpamvu nanjye navuze nti wazambwira groupe sange yiwe wenda byazavamo tukagera no mu adeni ariko mu by'ukuri ubwo ntabwo yaba ari wa muvandimwe waba warabuze mbo sinzi twavuganye ibisekuru turabwirana bihagije numva nta hantu biri guhurira wenda iyo hakiza kuzamo gatoya wenda nari kuvuga nti hari igihe byagenze uko ariko twavuze ibisekuru turongera dusubiramo noneho ikintu cyantangaje nkigera mu rugo nari nambaye ikanzu ahita mfotora ahereza sheri we ifoto sheri we ahita amubwira iyo kanzu wayiguze ryari sheri wambaye neza iyo kanzu wayiguze ryari ko utari wambwiye ko waguze ikanzu nziza turaseka noneho arangije ahita avuga ko ndi kumva museka muri babiri se ninde ni ntago ari wowe uyu nibwo yambwira sheri uwo ni wa mumama nakubwiraga uza kuri kuza kundeba nuko umugabo nawe ahageze aratangara bitangaje se biratangaje ego njyewe ambwira ko ari uw'inyamasheke urumva nanjye aho mvuka nyirizina n'inyamasheke nahise mvuga ati wenda kuva uyu muntu dusa wasanga dufite icyo dupfana turibwirana burya uvuka mu Mutara we havuka mu Mutara njyewe mvuka inyamasheke yahageze agiye kuhashaka umugabo kumva nyine ntaho bihuriye turifotozanya dukubise statiti se uyu muntu ko musa ageze kwa Mbabazi noneho ngo naringize ngo ni Jose umva urukundo namukundaga rwahise rwikuba pe naramubonye dusabirankurura ndeka kumufata nk'umuntu usanzwe ndamubwira tuko bisa kose uri umuvandimwe wanjye noneho uburiye umuntu wese ni umumaro mu buzima bwawe nagiraga ibintu by'ibikomere nkumva nyine agahinda karacyarimo ambwira inkuru ye anyereka indaye kuntu yabazwe inshuro 12 ndavuga mana ndi umukire mana wangiriye neza mana wanciye kinambwe ati cyakoze ndihanye narinzi ko ari nge muntu warenganye hano muri iyi si ariko nsanze hari n'abababaye cyane kugira ute kundusha numva mugiriye impuhwe numva ndamukunze ariko kuguhamagara umusaba ko ngusaba ko yego ndabyibuka ko ari wowe wampamagaye bwa mbere uvuga ko hari umuvandimwe umbwiye ngo w'umuganga ngo ufite ikibazo gutyo yego ubwo rero ngize amahirwe nyine mbona urabyemeye Imana ijye iguha umugisha wenda aragushimira ku ruhande rwiwe ko nta muntu usubiza inyuma noneho umugabo wanjye arambwira ati rero uwo muntu mukurikirane neza wasanga mugira ikintu mupfana ukaba ujya uvuga ngo nta muvandimwe ugira kandi ahari ndabwira ati sheri nta kintu dupfana ni Imana yabikoze nyine tukaba dusa abana banjye rero boho babikiramo cyane bahurira na Megan muri korodori ngoma yamusanga muri saro ngoma racyakaza ngo murasa mwebwe Lucky amaze kumenya ubwenge ngo murasa mwebwe murasa tugaseka kamwe gatoya nta urumva umwana mutoya abatinyamo ariko iwe ntiyegeza mutinya ababona ari mama we ababona ari ngewe nyine natwe tubibona gutyo mu by'ukuri hari n'abantu bagiye bamuhamagara abanyabugarama b'amatiku bamubwira ngo narabeshye kuri YouTube ngo nta muvandimwe ngira ngo none ngo uyu nguyu ngo ni mukuru wawe yego ngo ni mukuru mpamagaye cyagiye ikiganiro irankuru yanjye isohoka barambwira ngo none se ngo kusa na Jose ngo akaba atari twe twenyine tubibonye ngo no muri comment ngo nabonye babyanditse ngo mu by'ukuri koko ngo nta kintu upfana na Jose ngo ntabwo muziranye ndamubwira nti ni umuvandimwe wanjye mu maraso ya Yesu none ntabwo twese dukomoka kuri Adamu ngo ariko ngo wasanga mwese ngo muri kudukina ngo nka Pastor Theogene urumva ndabwira ntabyo tubakinamo ni umuvandimwe wanjye twese turi bene Adamu gusa turaziranye ngo ntacyo mupfana ndamubwira ntacyo dupfana nuko
ngo nyamara ngo avuga ngo nta bavandimwe agira ngo urebye neza ngo wasanga bahari ngo nawe ntitwari tukuzi. nurese uko gusa kwanyu mwebwe niki navuga ngo reka ibyo gusa wenda ndaza kubigarukaho gatoya. Ujye kwa Jose muri Miss 7 niki cyagutunguye, niki cyagushimishije muri iyo Miss 7 wamuranye nawe? Mu bintu byantunguye ni ukuntu nasa Jose najyaga mubona avuga kuri YouTube nkagira ngo wenda ibikomere byarakize. Mpagera we yagize ngo afite ibintu bikomeye kurusha ibyanjye, arandirira byatari mutega amatwi nyine ndamuhoza. Hashize umwenda mbwa none rero tuza nanjye nkubwira ibyanjye wumve ko noneho ibintu birutana. Aratuza ngira amafoto duhera ku ifoto, arambwira ngo uyu ni wowe? Yego ni njye. Uyu ni wowe? Yego ni. Mwereka buri kintu cyose uko cyagiye kigenda. Ndanje nambwa none rero kugira ngo umenye ko atari ukukubeshya, wowe uri umumama ntabwo uri umupapa, nta na kamera iri hariya, mwereka inda. Yahise amanuka apfukama hasi arihana, aranyihanira nk'uri kwihanira pasiteri uri kumurondora. Arangije ikintu cyashimishije kurusha ibindi, uko gucira bugufi imbere y'Imana byaranshimishije. Jose nabonye agira umutima udasanzwe, ikintu kimukozeho ntekereza ko guhera icyo gihe yarabohotse. Ndabeshya Jose yarabohotse kubera ngewe. Ikintu none cyashimishije n'uburyo yanyakiriye. Tekereza kuza uje kureba umuntu wabonye kuri YouTube ukavuga ngiye kureba uriya muntu sinzi niba ari bunyakire, ariko mu kwizera ukagenda uvuga ngo ndagiye. Gusa ikiza cya Jose arasabana. Ngiye muhamagara mbwe Jose none se ko numvise ko umaze amezi 3 Kigali, wari umaze amezi 3. Ni iki ukumbuye cyo muri Cyangugu? Ndambwira ni isambaza. Ndambwira ni gisheke. Icyo kiroroshye ndiyeranja urabibona. Ubwo nza numva ari nkacyo kintu kibuze kunyinjiza iwe. Ngiye uko nabitwaraga numvaga ari ibintu ntari buze kusanga ko nsa nawe. Ngiye abana babimbwiraga gutya mfunguye ikiganiro cye. Umwana wanjye w'umuhungu akambwira mama no mu mama murasa, munambara kimwe, mureba kuntu mwese musetsa murasa. Umukuru yafungura kuri YouTube telefone yagwa ku kiganiro cyuko ushyizeho ikiganiro we mpita mbona notification, ahita akambwira ngo mama ngo dore wa mama musango yashyizeho ikindi kiganiro. Noneho Shere nawe biza kumufataho ikiganiro yakibona, we agahita kinsharinga kibonye imbere yanjye cya Jose. Ikintu cyashimishije n'uburyo Jose yanyakiriye. Yaranyakiriye binkora ku mutima, yanyakiranye urukundo rutarimo uburyarya. Nukuri niba waranandyarya nge nta buryarya nigeze mbonamo. Yanyakiranye urukundo rutarimo uburyarya, anyereka urukundo atuma nishima. Jose nakubwiye ko naherukaga kurya ryari kera cyane, naherukaga kurya banza ndi kwarahira, haraciyemo nk'amezi 8. Ubundi njya ngira ikintu kiza kigafunga akanwa kanjye nkumva karabaye nk'akagaze, kurya bikaba intambara. Kuyo ushaka kuba n'amezi 3 fata icyayi cya mukara cyonyine. Jose arambwira ni ibiki n'ibyi byakubayeho, arangaburira aranganiriza anjyana no mu butayu. Jose njyanye mu butayu icyo gihe nimugoroba, aragenda aransengera, umutima numva ururutse. Ubundi nari nunzwe n'amarira, ari uguhora ndira gusa. Anyakirana urukundo, aranganiriza, arangaburira, turararana. Arambwira ati humura ibyo byabuze Imana izabigarura. Ati kandi noneho ngiye kuguhuza n'umuntu yangiriye umumaro, nawe Imana imfashe bizakubera iby'umumaro. Ndamubwira ugiye kumuzana nde? Ntabwo ngewe muri nge nari mfite gahunda kuvuga ngo nagusaba inkuru yanjye wowe, ntabwo nari nyifite. Ariko Jose ndamubwiye ibibazo, mubwira ibyanjye kuntu byagiye. Ubundi muhamagara ngo yumvaga ari nk'umuntu w'umukire wenda wananiwe n'urushako, uje nko kumugisha inama koko afite urugo rwiza. Mageze namubwira nta kibazo cy'urushako mfite, nta kibazo cy'imibereho yindi, imibereho mfite ni y'ubuzima mbayemo. Mwereka imiti nagumaga nitera ko byanagezeho nijoro arahahamuka. Arambwira ati nge ntabwo iranashira, turayituma Muyomba yabyutse ajya kuyireba Nyabugogo, umugabo we yayohereje. Yego. Arangije arambwira ngo ngiye kuguhuza ikintu ndagukorera, ngiye kuguhuza na Gerard. Wahavana 10,000, wahavana 20,000, utagira ibyo havana ukavana abantu baguhamagara. Icyo mbana nuko wishwe n'agahinda, ukeneye abantu bo kukuvugisha. Ngewe ngiye kubikora ku mutima wanjye, niba unkunda
unyemerere iyi nkuru ugende uyitange hariya kandi ndabizi ko izagira umumaro. Jose aranyobora ariko cyagiye kuvugishaga ndumva muri mu cyunamo yego nibwo yakuvugishaga uduha ya gahunda kwa kundi binkora ku mutima nanjye natashye numva nishimye yaranganije nyine ambwira acukumbu yavuye hasi numva ndanezerewe nibaza umuntu w'umumama ushobora gufata umugabo akamusiga mu buriri umugabo yaratwimukiye twebwe akamusiga yarangiza akamfata akanshyira mu buriri akamfata nk'umuvandimwe numva niwe mu mama nisanzuyeho mu buzima. Abandi ba mama ndabasura abashuti banjye bakangera mu cyumba cy'abashyitsi ariko umuntu ujya kukwereka mu buriri bwe uwo muntu ntukajye umushyira ku ruhande. Jose yankunze wese anyereka urukundo numvaga nari ngeneye rw'umuvandimwe aba ari Jose urunyereka. Jose mbikuye ku mutima ni ukuri pe wenda sinzi niba haza kuba igihe cyo gushima ariko byonyine Jose ikintu yankoreye ntago nabona ukuntu nkivuga. Njyewe iyo ntaba umukene hari ikintu nari kuzakorera Jose, hari ikintu ndeba iwe mu rugo nkabona kirambabaje ukumva nkareba nkabona iki kintu cyari gikenewe. Buriya mama dukunda ibintu mu nzu ariko hari igihe ndeba kwa Jose nkavuga iyo ntaba umukene byibura namugurira rido $150. Shera reka nkubwire nabaye mu nzu nziza urumva ifite rido nziza ndabibona ariko kubona umuntu ari mu nzu amanitse rido nk'igikoyi birababaza kandi Jose ni icyamamare. Jose agira umutima mwiza urukumva iyo mba umukire Jose ni ukuri ninkiri utarayabona nzayakugurira. Urakoze ni ukuri byankoze ku mutima ngenda mbona ibintu byinshi nakora byinshi Jose akeneye nubwo mubona agira morale ariko mu rugo iwe hakeneyemo ibintu kandi ibyo bintu bikenewemo sinzi unawe arabibona nk'umugore ko sinzi niba ari ubushobozi niba ari kubyirengagiza niba ari iki ariko ikintu nabonye Jose ukeneye rido kurusha ibindi bintu byose. Rido imanitse ku nzugi Jera reka nkubwire narahageze ndatira ibyumba byose impamvu mbivuze ntago turi gusaba urumva nta nubwo turi gutera impuhwe narahageze anzengurutse inzu yose we anyereka ko aranyurwa ibisubizo byaje nambwe ati humura ati dore nanjye ndi muri iyi nzu nayishyuriwe n'umuntu uyu n'uyu ameza ya naya ntago nenzi ko byashoboka yampaye intebe nziza afite intebe nziza urumva atariko rwose ndanyuzwe Imana yankoreye iki ngiki rwose izakora n'ibindi njye nkabona aranyuzwe ariko nkabona icyo kintu kirabuze nigeze nkeraho rero sindakiraho nyine ngo menye ibibura byo mu bakire. Jose ndashaka kumenya wowe kuki wahise umwakira ku nshuro ya mbere mukararana mu gitanda mbo iki nta kindi cyabinteye ni ikibazo namubonyeho yari afite naravuze ati uyu muntu ikigaragara cyararembye ese ninjya mu buriri n'umugabo tukaryama ninjoro agashaka umwegereza imiti cyangwa amazi biragenda gute mu buzima bwanjye ukuntu nteye nubwo abantu tutivuga ameza ahari singira umutima ngo ngeweho kubera iki ngo se ngo kariya ntabyo ngira. Ubwo nzi ko umuntu nimba afashe tike yiwe agasiga umugabo wiwe agasiga abana be akaza kundeba mba numva ko nkunze uje kumpemukira uzibarizwa n'Imana yawe Imana iza muzahangana. Ndavuga ati uyu muntu wemeye kuza arwara agenda yijombagura inshinge yari afite imiti $150 irashira bamwoherereza $150 mu cyumweru kimwe yamaze iwanjye. Ndavuga uyu muntu ikigaragara cyo afite ikibazo gikomeye cyane mbyereka umugabo wanjye noneho nabona ukuntu abana banjye bari kuguma bavuga ngo mama wundi nkumva biri kunkora ku mutima avuga uyu muntu dusa gutya biti mbwira umugabo ndambwira ati rero wowe uraburi kumwe na baraki hariya
njyewe turagumana hano mbanza mwiteho kugeza igihe azatahira nta kibazo. njyewe n'umugabo wanjye rero nagize amahirwe, Boba ntabwo ari umugabo ukomeza ibintu ugira za kirazira nyinshi nk'uko abagore nyine baba bambwira ngo Jose ngo ujyane abagore mu cyumba cyawe. None se mu cyumba cyanjye n'ahantu ni mu ijoro, ni muri perezidanse, ku buryo umuntu yinjiramo abanje guca ku bajepe. Numva njyewe ntacyo bivuze kuko njyewe naraye no ku ikarito no mu muferege narayemo. Ubwo rero mu cyumba cyanjye ni mu buriri n'ahantu nk'ahandi, no mu kizu kituzuye narayemo. Njyewe ibintu by'isi numva ntacyo bimbwiye. Ndabwira ati ryama hano ku gitanda cyacu niho heza, niho uri bubashe kwisanzura, nawe ubonye ibisebe inkuva agira nawe wamwimukira. Yego njye nta kindi cyabinteye, ni ibintu yanyeretse bipfumuye hano, sonde zacagamo, inda yiwe isatuye gutya na gutya, inyama aho bagiye bomeka inyama z'umugabo wiwe nyine iyo yambuye ubusa urabibona byose. Ubaye ufite umutima muzima ntago waryama ku gitanda ngo ujye kumusasira hasi. Nuko twabigenjeje kubera ibyo na nyine nari maze kubona, ndavuga ati wowe vayo tujye turyama hano. Urumva ntago twari kuhamurekera twese ku gitanda cy'abana, njye na Bobo n'abana ntago twari kuhakwira. Ndamureka nyine twe turyama ku buriri, Bobo asanga abana. Icyumweru kimwe aragenda, none ubu twarapfuye yaratoroze se ntacyo twabaye. Kandi dolari no kunshimira nungutse n'umuvandimwe kubera iyo neza yo kumuryamisha mu buriri bwanjye. Yego njyewe numva ntacyo bimbwiye. Yego Julien, ugize niki mbere ko nkubaza, niki gitumye ugira amarangamutima gutyo? Niki wibutse mbese? Jose ni umuvandimwe unyurwa. Narebye ukuntu anyishimiye, ubundi hari haciye imyaka igera muri 4 kuko ni muri uyu mwaka naje kumureba. Yesu we, haraciye imyaka igera muri 4 abantu bose barantaye, numva ameze nk'umuntu uri guta umutwe. Ngeze kwa Jose ndebye ukuntu anyisanzuyeho, shira aranjyana ankura muri salo, njyana mu cyumba cy'abana, amvana mu cyumba cy'abana, njyana mu cy'abashyitsi, amvana mu cy'abashyitsi, anjyana muri stoke, amvana muri stoke, anjyana mu muryango wo hirya inyuma mu gikari, anjyana mu gikoni, arabinyereka byose. Arangije arambwira ati njyewe ibi ni Imana yabikoze, binkora ku mutima. Ndavuga ni gute umuntu yambona ari ubwa mbere mbonye, maze igihe meze nk'umuntu watawe, abantu bose babona ko ntacyo azamara, we akambona akanyakirana ubwuzu bungana gutya. Jose aranzengurutsa ahantu hose, amaze kunzengurutsa arambwira ati ndanyuzwe mu mutima wanjye. Aya mahoro nabonye ndi mbobo yo ku muhanda, aya mahoro nabonye njyewe nkabona umugabo unyubaha kandi unkunda, nanjye ndifuza ko nawe uyagira mu mutima wawe. Aya marira agakama ku maso yawe. Ariko icyo gihe yabimbwiraga mbona ari ibintu biri kure nk'ukwezi. Abana cyangwa nawe se nuko wenda hari naje nikoreye ibyo umutima we washakaga, nzabimenya nsubiye mu rugo. Ariko umuntu burya umuntu uri muri Kigali ushaka kumugerageza umara iminsi irenze 2 we mu rugo. Nukuri iyo umaze iminsi irenze 2 we mu rugo, iyo yateguraga icyayi cy'amata ku meza n'umukati mu gitondo, ku munsi wa gatatu ategura icyayi cyonyine cyangwa agategura igikoma, uhita ubona ko uri kugerageza umuntu. Jose yanyitayeho ukuntu kose bishoboka. Arambwira ati njyewe ntago ndarana nawe utarya, urarya inzara itaza kugutsinda hano. Mwigisha imiti, nibuka ko icyo gihe naryaga ikintu cyose kikandya mu nda, mu gifu hakandya, mu mara hakandya. Nkamubwira mpereza ibinini by'igifu, njyewe ndabizi. Mwumvira genda ujegeza ugira gutyo uraza kubyumva. Akajegeza mbafite imiti myinshi ahantu hose, mba nicaranye imiti nyine nka farumasi. Noneho Jose akajegeza akambwira ngo ndumva ibijegera ari byinshi, agaterura umurundo wose akaza akandambika imbere aho ndyamye. Nibi agafungura ibyo mubwiye, nibi agafungura akampereza. Jose rero yambereye umuvandimwe. N'igihe nsubiye mu rugo ntago ndigera ngira irungu kuri telefone. Arampamagara mu gitondo arambaza, sisi wariye, wabonye ikintu urya?
nimugoroba akambaza sisi wongeye wariye masheri wawe mubaze mabofu mubaze bofu yariye yavuye hano ari kurya nimubaze ikintu ashobora kubona yari ari kurya. Rero Jose wambereye umuvandimwe nkora ku mutima kuko dekiriva ngo nkuvuge wese sinabishobora, ariko wumve ko uba ku mutima wanjye. Ngiye ikintu kinshimishije, ikintu cyankoze ku mutima kirandiza, ntabwo kinsetsa cyane ahubwo kirandiza. Ntabwo mba ndize kubera ko mbabaye, ahubwo mba ndize kubera ko nishimye nanjye Imana yampaye umuvandimwe. Umuntu ushaka kwibaza ni gute wagiye ku muntu utazi muri kuri YouTube ukamarayo iyo minsi 7 ku nshuro ya mbere? Njyewe naravuze nti uyu muntu ubwuzanye akiranye bwa mbere n'umugabo we bagafata decision ngo genda murare mu cyumba cy'umugabo n'umugore, uyu muntu ni urukundo ni iki? Ndari navuganye na Sheri ko iminsi myinshi nshobora kumara ari 2, ariko kubera ko nene nahageze ntanameze neza, ku munsi wa kabiri bwakeye n'ubundi ntari buzi kubasha gutaha. Arahamagara amugashira ati ntabwo ari buzi. Noneho koko yahise anashaka kumpuza nawe, arambwira ati kambanze nanarebe ko byibura wahava Rweme aguhaye ikiganiro. Rero nanjye mu mutima wanjye ntabwo nigeze mbikora mbimubwiye ko ngiye kuhaguma kubwuko ngiye gutegereza icyo kiganiro cyangwa ngiye kugira ute, ahubwo nagumye mu buryo bwo gusuzuma ngo uru rukundo rwa Jose nagahararo, ni urumamo, ni urukundo nyarukundo, ni urwa kivandimwe, ni urukundo bwoko ki? Ndebe koko bwa mbere yaranyakiriye ameza aruzuza ibisorori, mu gitondo aterura igikombe kinini cyane akizana ku meza. Njya numva akunda kukivuga mu biganiro, yani dujye uvuga ni nge muntu wa mbere wafunguye kiriya gikombe cyari kikiri gishyashya, yaragiterura kizana ku meza aragifungura. Ku munsi wa kabiri kinywaho, ku munsi wa gatatu, ku wa kane, ku wa gatanu, ku wa gatandatu bukeye ndataha. Ndavuga wa mugore ntabwo ari urukundo yishakamo, ahubwo n'urukundo ruri muri we. Ya umuntu ugutunga iminsi 7 muri Kigali urwaye uri kuri stress y'imiti, kuko nibuka ko hari naho byageze inshinge nakoreshaga apana imiti, ubuno bushinge bwo kwitera, we agasohoka akajya kubutuma umumotari hanze ikabuga ku mafaranga ye. Rero Jose agira urukundo pe rwe, ntabwo ari ukumushimagiza kuko nicaranye nawe arabizi. Umuntu njya guterurira umugabo wanjye mu rugo nkuko nawe yambwiye ngo umuntu njya kwereka mu cyumba cyanjye ntabwo ubumugaye, umuntu njya gukurira umugabo wanjye mu rwambwa ngo tujyane ujye kureba uriya muntu ntabwo ubumugaye. Nuko Jose yambereye umuvandimwe ntabona ukuntu ngereranya, ariko Jose umuntu nabonye gutya kuri YouTube akambwira ngo ngwino nkwereke, dore aho ndyama, dore ibyo niyorosa, dore mpinduranye ibi, nta kintu na kimwe natashye ntamenye mu nzu kwa Jose. Banza niyo kiza ko afite akabindi k'uburozi yari kukanyereka. Yewe ni hatari. Mbwira wenda muri icyo gihe wari kumwe nawe, hari umuntu ushaka kwibaza we warize, Jose ntiyize, yize amashuri 3 ya primaire yirwa twibwirira, wowe wari umuganga, ugira gutyo ujya ku muntu nk'uwo nguwo. Jose nta complexe d'infériorité agira. Umuntu ube warize ufite ama bachelor, ufite za doctora, ufite professora, umuntu ari wese ahuza na Jose, kuko Jose ntago yikomplika, aguhereza ubuhamya bwabuhereye hasi mu muzara, avuga ati nge sini, uramwibwira ukamubwira ati ngewe nari iki ariko ubu bimeze ukuntu, ukamubwira ati ngewe rero ayo mashuri uvuga ntayo nize 3 yanjye ya primaire, ariko abize aya mirenge duhuza nabo, kandi koko ukabona ugasanga murahuza. Ndi manager wa ni manager ni manager mu nkuru yanjye. Okay Jose, wenda duhite tubijyaho. Iyo ubona abantu baza kukwegera, dore uyu ni umugangakazi akaza kukuririra yarize, wowe uri umuntu wibuka ahantu wari uri mu gihe yavuraga ariko we wari mayibobo gutyo, ibyo wumva bivuze iki kuri wowe? Ni ikintu gikomeye. None aha turimo twinjira hari umupapa w'umukire nabonaga afite contact uko bisa kose n'umukire, yanatwibwiye tubwira ko afite iduka n'imodoka. Turinjiye ngo manager wahanga harihe ngo yakira aba bantu, ndangije nubwo yego
arangije arambwira ngo kwinjira hano ni 10,000. Twe tuje kureba Rweme Mbabazi. Ngo uri hano umusitari? Ti umusitari ubona amafaranga. Ubwo njye nagize niwe. Ngo niwe nyirahanga. Ko bosi waha Simon. Ndambwira ati na nyirahanga uwo tuje kureba amurusha amafaranga. Reka ngo bosi wahagira nimba ari nawe arayakurusha kuko arakwamamariza. Jose kuko hano abantu tuhaza twahabonye ku nkuru yanjye rero wumve ko akurenzeho. Yaje kutwibwira rero nyuma nyine twahuje atubwira ko atari nyirahangaha cyakora ari umucuruzi nyine na yamugiriye neza. Rero njyewe natangiye kumenya ko Imana ishobora byose nicaranye nawe. Narabivuze ugira ngo ni bimwe byanjye byo gusetsa. Yego ntabwo uri umuntu woroheje kuko njye abantu bansaba kuguhuza nawe, abantu baba bize amakaminuza baba bakora watubabariye ukaduhuza na runaka. Rero njyewe nkimara kubona ndi kumwe nawe nabonye ko na depite runaka twahura, namenye ko na dogiteri runaka twahura, nabonye yuko Imana ishoboye guhura nawe. Oye gendeke kuvuga turimo turavuga kuri nyine guhurana kuba nziranye araciriritse nabo yaba n'umuboyi wabo. Ngiye abagenerale barampamagara, generale abakoroneri bakampamagara, Jose turagukunda jya ugenda rwose utaka umugabo wawe natwe abagore bacu bigireho. Abameya barampamagara, Jose turagukunda nkugurira ishyushyu nkubitira agasenkani kuri telefone. Rero wowe mu bantu bakomeye tuziranye ahubwo nuzajya ugira n'akabazo ujye umpamagara rwose nkuvugire nta kibazo. Utunyenyeri mu gipolisi ubusanga Sergeant Korode ubu nsigaye nzi n'amapeti koroneri, sergeant, kaprale, majoro, liyetona mbambizi. Uri kumva bakanampereza umurongo nzajya nkoreraho iki ibiganiro ibyo bakunda nk'abanyarwanda. Jose ntukirima yibobo ubu uri umugore wiyubashye twese twigiraho. Rero ibyo bintu Imana yarabinkoreye, imaze kubinkorera numva ko nyine nanjye ndi umuntu ukomeye. Ubu sinyumva ngo sinizi ipfunwe ryo kutiga sinkirigira kuko nsangira n'abantu bize bakampamagara bakandirira. Abagore baraparika imodoka iwanjye bakaza, Jose twarushye ibi n'ibi nkababwira ati ni muhumure iwanjye yabikubwira mu cyumweru kimwe abahaje nk'abagore barenga 4 cyangwa 6. Icyumba cy'abashyitsi banjye ni nka ofisi yanjye tukaganirirayo umukansara nyine. Jose rwose nibukije muri icyo gihe ndiwe haje abagore bagera muri 4 ndetse baranarara, bamwe baranarara. Uwari uvuye i Muhanga sinzi n'undi nanone wari uvuye i Rwamagana, bose barahahurira. Ariko icyo gihe ndumva ari njye nawe twararanye. Nese ubundi uyu wamuhisemo gute kucyumvaga? Turasa umuvandimwe wanjye, Turasa yaranarwaye, nagombaga kumushyira ahantu nyine abona amahoro akisanzura neza. Turasa icyo ni kimwe. Nese ubaye iki gituma baruhuka? Njyewe nyine mbasetsa no mu gihe kitari ngombwa. Setsa Jose uhagera wumva wikoreye ibintu bigutsikamiye ugiye kumubwira ati Jose njye ubu narushyuye, bumva ari umuruho wawe ugiye kumutura, noneho akagusetsa wowe ukibagirwa ibyo wari ugiye kumubwira ntubukibimubwira ku buryo ushaka kubyibuka ugeze iyo ukujya uba uzi ko Jose nzi ko nzamubwira n'iki ngo ntarakimubwiye, ukaba wamuhamagara kuri telefone ati nari naje nzi ko ndakubwira n'iki ariko ntacyo nakubwiye. Kubera iki? Agira ibintu, agira impano Imana yamwihereye itandukanye banza n'iz'abandi. Arakuganiriza ukumva kugeze ku mutima ukabona kuganirije wese ntambereka. Ikindi agashyiramo n'ibintu byo kugusetsa. Burya ari ukuntu umuntu akuganiriza, yakuganiriza ari seriye ukumva nyine ugafata ubuseriye. Ariko ari umuntu kuganiriza naseka ntibibagirwe ikintu mwavuganye.
Jose aragira impano yo kuganiriza abantu kandi akabururutsa niyo waba uri hejuru gute ukamanuka mu kareshya. Ngewe bro iyo nkiza kumenya ko ubuhamya bwanjye buzampuza n'abantu bumaze kumpuza nabo nari kubwira Imana ahubwo ikambabaza cyane kurushaho ngaca mu bikomeye birenze ibyo naciye kuko nimba umumama uhagaze muri Land Cruiser yiwe ambona kuri moto akavuza amasoni Jose agahagarika timbabariro nsuhuze ndagukunda ukabibona ko uwo muntu byibuze akaza akora koko karako muri leta gakomeye havuga ni igiki navuze ngewe na Rweme ku buryo uriya muntu kimutera kumenya no kunkunda ku buryo mbona no kuri moto nambaye casque akamenya abagenda bampapiye bari mu modoka ni benshi. Umumama muri weekend akavuga ati kuwa gatandatu nzaza kukureba akagura amata akagura bukira kita amabiswi akaza nje kukureba mbayeho ubu nk'abahanuzi bya bintu abahanuzi babazanira nanjye barabinzanira impano harya ni impano yego araza ati nje kukureba ugasanga noneho rero uva ikintu nyine gitangaza abantu nk'umuntu aje kumbwira ati ubu ngiye kwaka divorce umugabo wanjye ntakora ngaho ahita amubwira ati ariko abagore mwarahimbye ko umugabo wawe ntakora yimuhe noneho ujye wiri gusambanywa na kadogo wawe ugukingurira gate yimuhe nta kibazo. Ese Jose wowe bite bigenza ute kugira wishime akambwira umushahara wenda ibyo batunze nkamubwira nk'ibyo dutunze agasanga nta ni kimwe kirimo kibyabo akumva byibuze n'umushahara w'amezi 3 yiwe urimwe twebwe byose dutunze none nimba umugabo wakubaha ukaba ufite ibyo ukenera mu rugo wabasha kubyiha wakubashye papa abana bawe mukabana kagaciro kawe ari umugabo k'impamvu tukubaha ari uko witwa mukarunaka umugore agataha anyuzwe najya kubona nkabona umugabo anyandikiye message n'aka mobile money Jose warakoze watwubakiye iki urugo abakobwa bakampamagara nari ngiye kwiyahura na message mba nzifitemo hano umusore yambenze ubu batatu bambenze iyo niyahura ubu mba ndi umusitari soko ngahita ndumubwira umukobwa umusore arakubenze ufite kaminuza yawe ufite iwanyu mu gipangu uri mwiza ufite nyashi n'ibiki byose ibintu byose ubyibitse umusore arakubenze ngo ugiye kwiyahura ubu siyo niyahurira bwa bundi busigaye bwirirwa buhinga n'ubudariste ubu mba ndi igitomati nk'iki ariko niyahuye nkande ubu mba ndi ikizungerezi ubu mba ndi mukabobo ubu mba ndi mama Raki na mama Megan nkwiyahuriye nkande nkamubwira ati uriyahura habaye iki uwo nguwo mureka agende ejo azaba ari motari nawe uri gukurura cya Land Cruiser avuge ngo iyo menya izaza kuri we ndakeka umusore wanterese utaricuza nta nubaho habaho subu aticujije ku kipucyuri nkanjye ku kibajubaju nkanjye Jose rero gukumbuye nuko nibindi bitumukondera ugira gutya rero utangiye kumubwira agahinda katangiye kugusetsa aransetsa arangira aransetsa ndavuga ati Jose ibintu byo gusenga uri kumbwira ngiye nagize ibikomere mu banyamasengesho uzi ko abantu bashatse ukuntu banteranya n'umugabo bakabibura bakabura inzira byajya ko bazi ko akunda amasengesho bagaca mu banyempano ngamubwira ngo genda uhanurura umugabo mubwire ko umugore wazapfa nagiye kumuvuza hari kubura iminsi ine ngo tugende mu Buhinde umugore twemeraga w'umuhanuzi aza guhanurira umugabo wanjye ko ntazakira ko agiye kunjyana mu Buhinde azagarura umurambo ntanjyane nandeke Imana yamaze kweza umugeni nari kumugena agende none dore wicaranye na Jose ndi kubimubwira ari kumbwira ibyo gusenga ati reka ibyo rari kukubwira tubyo nasenga mba ndi igipucuri nkanjye nibyo yambwiye nuko ndaseka agira uko nabivuga akiterura akizunguza ntago bivuga neza hano naga bivuga neza ubundi yari mu rugo ho ari kukwigisha n'igitenge yagitasa agasigara mu kikopa ariko akwereka ko nari igipucuri ampucuri Jose ampucuri cyane zitagira abandi bantu uyu Jose muragendana nagomba mbana na Bobo umugabo mwiza Jose muragendana ajya amerekeza akangeza Nyabugogo muragendana abantu mukava Nyabugogo yose bamenye ko ari abastari bari kumwe babiri sinzwe nge nta muntu nzi ariko Jose wenyene
muragendana n'ahantu watinye kwinjira akahinjira, ntabwo ajya yikompurika, nta muntu adahuza nawe, ntabura amagambo abwira abantu, kandi nta mabi njye mba numva arimo, amagambo yose avuze mba numva ari meza. uzi impamvu nigirira confidence bro? hano hicaye Knowless. ese ubundi confidence ni iki? kwiyizera, kwiyumva ko n'iki wakigera, sibyo? hano hicaye Knowless, sibyo? ubu amavuta ya Knowless ariho hano ku bwamamare bwa Knowless, ubu nanjye hano bwanjeho hicara Bahavu, umukinnyikazi wa sinema nemera, ndanamufana cyane rwose, rimwe ndashaka kuzibona ndi nkawe. wabonye ko nsigaye nkina sinema? uzabitubwira, nzayabwira ikindi gihe. n'abandi n'abamaji bose ujye ubatumira baze, n'abambonye Israel baze, tujye dukubitanira aho mu muryango basohoka, nanjye ninjira babwira ati ubundi ko muzaho nanjye ngera bitese, ubundi nanjye nta nimba yicarana naho nicara, ni ibyo nyine nanjye ndi uwo nguwo. nawe ubusitani mu mwanya ntarukora n'ikiganiro na depite, none ntusi ubwo njyewe gute iyo mbishaka nari kumuhobera ngo ati depite nzagutora rwose. wamenye gute ko ari depite? wayakuruye nyafite neza, narindi hirya nkajya mwumva. Yego mbwira, uwo mutima se wo gusetsa kujya gutena mu mababa ukabigiramo biva hehe? nuko nyine uburiya wasanga aricyo kintu Imana nyine yari yarandemeye. noneho kubera umubabaro mwinshi nyine ngaca mu mubabaro mwinshi, ariko icyo uzaba cyo nyine nyirizina kiragutegereza. ubu ngiye nyine yari ngiye uyu nguyu Jose, kubabara ntago byari ibyanjye. Yego kandi koko pe niyo nirebye nsanga bitari ntabwo kubabara, ntago bimbera nukuri. ubwo mba numva rero ibyo bintu guseka ni byiza, guseka ni byiza, wumva umutima ubohotse, ukumva sinzi ukuntu mbese nabivuga. niyo mpamvu mba nshaka ko umuntu duhuye tutatandukana ukuntu ameze, umbwira ibintu byawe ukumva bihabanye ngewe n'ibyo nkubwiye, ugaseka. kandi sindi umusazi, ndi muzima, ugaseka. wambwira ukuntu upfuye birangiye, nkubwira ati ariko kuki ntapfuye? ubwo wowe urapfujyaye? ubu uri mu bintu bikomeye kurusha ibyo naciyemo, kuki ntapfuye? humura, nawe uzaba uyu nguyu, uzaba uyu nguyu. nanjye basigaye bagenda bansuhuza, bampobera, bampereza 5. hagarara mbwira nimero yawe, ka 5,000 kakaba karaje. nindi kwibaza ati none haya moto ndayakura he? ka 5,000 kakaza kubera iki? ubusitani. none upfuye gute? ariko ubundi Imana iri kugucisha mu mashuri, ayo ni amasomo, yige neza uyarangize, urebe neza ko ikigeragezo urimo nta ruhare wakigizemo, ubundi witurize. abantu bazajya bavuga ngo mbese uriya ni wa wundi, abandi atasa nawe uzajya ubabwira tuni ubu mfite gahunda kuzasubira Icyangugu, ndi mu modoka itabonana, ntarayibona, nzaza kugutira iriya yawe simbizi, gusa ndi gushaka perime na provisoire, nimbibona uri muriga, nimbibona nzareba n'uwo ntira, ariko njye Cyangugu ndi mu modoka ntayifite, nta gusubira ukanagira amagini, njye kuyahonyora, njye manura akayo buhororo, mbagati ubundi mwambonye mwana w'imihanda mwambubonye, bazakurogasha ntacyo bantwara. igihe cyo kundoga cyarabarengeye, ni cyagiye babonaga bambwira ngo Jose uzapfa utikamiye nayimba, Jose uzapfa ntacyo wimariye. none uyu munsi ndi hehe? kwa Rweme Mbabazi. ano nta birenze igiki, ni wowe ubizi nyine ko bitarenze, ni wowe ubizi, ni wowe ubizi ko bitarenze. umuntu agiye kuguhamagara neza agatita ndamubwira ngo iki, ukandika message ukayisiba, ukandika ya kabiri ukayisiba, ukandika ya gatatu ukajya guhamagara bikanga. ahubwo tubwire uba wumva noye nta birenze mwana, none hibaze kuba umuntu agitira ku mutima wawe, uri mwiza nko kuntu twe tukuzi, twebwe abakuzi. none hibaze rero nk'abantu baba badafite ubumuntu nk'ubwo ufite, ubwo se urambwira ngo gute hano bitarenze? hano birarenze 100%. iyo ntakumenya ubu mba ngihingira abantu mu Bugarama, iyo ntakumenya ubu mba ngifite imyate. uribuka umwate naza wabika mu reka dushimire abantu babigizemo uruhare, abo bose tujye tuvuga ngo Mana mwarakoze. ndabasengera, njya mu butayu nkabasengera. oya mujye mubasengera. nukuri urumva njyewe imyaka ubundi nafashe ku mafaranga menshi mu ntoki zanjye acamo mamiliyoni ndayabara, irenze 1, irenze 2, 3, 5 zitwa izanjye. mubwire ko nanarwaye twenda kugura imodoka ari ya fuso,
amafaranga yose agakendera akagenda tuyareba. Uyu munsi ngewe gufata amafaranga 100,000 mu ntoki byitwa ibyanjye ntabwo byashobokaga. Nkubwire ko ku biganiro twakoze twabonye amafaranga 800,000 tukagira ngo ni 1,80,000,000. Baza Jose kuno na mama yaramamagaye ngo ngiye gusubira mu Buhinde kwivuza 800,000 ufite angahe ndi kumva abanyamafaranga rume ku mafaranga ati Jose uko byasa kose ibihumbi fitanye ndi kumva nka 1,80,000 kuri ngewe ati ni n'ibihumbi ntago ari amamiliyoni ngewe narayabaraga nkumva kuri ngewe ni nka 1,80,000 dupangamo n'imishinga yo gusha abakene turi nk'abasazi weze ko abakene n'ukuri umuntu wa mbere ubaha babaye ni umukene. Umuntu wa mbere usara gatoragura amasashe mu mutwe kubaka etaje akayirangiza akagura imodoka akazirangiza ni umukene. Abakene uko bajya bubaka etaje bakayirangiza we bakayifata bakayitereka mu mujyi ara kwa Rubangura yicaye cyangugu nkanjye ku mafaranga 100,000 byonyine ari byo yabonye bikamusaza. Nibuka umuntu aduha amafaranga umuma muri Amerika n'umupapa we baduha amafaranga 145 ndumva twabonye nk'abantu baboneke wishira fata wayisongorera inyama shira fata mu kiganza gutya twari twicaye ku gitanda message iraza ikiganiro cyasohotse ahita afata mu kiganza ati dushime Imana ibi nago byari biherutse hano iwacu. Ahita avuga ngo reka twandikire muganga wakuvuye n'ubundi iyi miti ntabwo uzayibaho iteka n'iteka n'ubundi uzitera buri gihe ugiye byacomotse uzitera kuva ryari kugera ryari ahubwo rekana nge nakandikira ubundi twari kwandikira muganga rwe twari kwandikira muganga tumubwira ibibazo nagize akantu nagakwiye kuba maranye imyaka amezi nagakwiye kuba kumarana amezi 6 nkamaranye imyaka 2 kubera ubukene tugatinya kwandikira muganga ngo tumubwire ibibazo twagize atatubwira ngo nidusubire he mu Buhinde urumva. Ariko icyo gihe amafaranga aza twaratinyutse shera subiraho yandikira wa muganga aramubwira ati ninjye amubwira nyine historique yose atariko ntabwo umurwayi yakize ati twari tuzi ko yakize byagenze bite aramubwira ati ntabwo byakize ya control mwavuze agomba kujya mu amezi 3 yagiye masanga byaracomotse asuye barongera barafunga arongera asuye basanga byaracomotse kugerana n'uyu munsi ntigifashe n'ubundi kiyora gicomoka azashinge ntizigeze zihagarara ahora aribwa gihora kimurya. Muganga we agira ngo dufite amafaranga menshi aratubwira ngo ninsubireyo urumva ngo nisubireyo amfungire mu Buhinde ngo bashobora kuba kuko operation yanjye yaratinze cyane natinze muri operation cyane muri salle dope cyane bavuga ngo ashobora kuba yararangije abari bari kumwasista nibo bafunze atushaka ko barafunze nabi cyangwa bagafunga icyo batagombaga gufunga ati bibaye byiza rero nasubirayo bakasubiramo bakareba ko agasubiramo bakareba ikibazo kirimo ati ko ntaga byumva ubundi yarazi ko operation yabaye successful yarangiye ntago yarazi ko ngigira uburibwe bwo notekereza umuntu w'umukene kubona amafaranga 800,000 akabara miliyoni zijya mu Buhinde agahita yumva muganga yaratubwiye icyo gihe sheri yaramubajije aramubwira ngo se byatwara amafaranga ngo amafaranga byatwara nangaye twumvaga atari bugere no 500,000 ariko tutabaza amatike tutabaza restaurant urazi mu Buhinde nta muntu bajya bashyira mu bitaro urikodeshereza shajoze Imana izakurinde uragenda ukikodeshereza ukaba hanze y'ibitaro muri apartment ukitunga wivuza uri externe noneho atubariye amafaranga dusanga ni kimwe cy'icumi cyawe turi gusabwa twabonye turongera turaceceka n'amagaye Jose ati Jose uzamperekeza ko sheri nazo none bazongera kubona uruhushya ati niba uzajyana mu Buhinde dushaka ibyangombwa ibihumbi byanjye 800 urumva abakene tutari nk'abasazi abakene tumeze n'abayatanze Imana none se uyu munsi bimeze gute uyu munsi nyine ndacyari kuri izo nshinge gusa ko muganga ari yatubwiye ngo tubonye hagati y'ibihumbi 6 by'idolari urumva ngo n'ibihumbi 8,400 ngo twagenda mu Buhinde akansubiramo nta kibazo ntabwo twakongera kugururura kukurura rwo nta kibazo rufite niyo operation yakora nuko kunashobora kuba barabikoze nabi niyo kinatekereza kuko yansabye historique ya inshinge zigahagarara inshinge zahita zihagarara yansabye historique ya imara yizose control nkoresha tuzimara bavuga ngo ni ikibazo cyo gufungwa nabi nicyo kigiye kunyica gutya kinyisha urubozo ariko turatuzi nese twabikuranye ariko
hari n'umuryango wari wanyemereye umbwira ngo niba bimeze uko nguko abantu bo muri diaspora babona ikiganiro uwo mwanya kikabakora ku mutima, akumva arababaye akaguhamagara narira cyane, noneho yabara we uwo mwanya akibona ikiganiro yabara akumva yagufasha, ariko nawe banza ahita asanga afite bezuwe nyinshi agomba gukemuza amafaranga. Wajya kumva arakubwiye ngo rero ngo nabonye ngo social media barafasha, urazi ko ntabwo amagenda kubwira ngo hari famiye yatwemereye kutwishyurira ayo kwivuza, nari nabikubwiyeho. Yego hari famiye yatwemereye kutwishyurira kwivuza, byarangiye baduhakaniye, twamaze kujya muri mood uko ngiye gusubira kwivuza nkaba muzima, nawe nzi ko nari nabikubwiye. Birangira mbwe ati hoya, ati hubwo ati ubwo wagize Imana ati Rweme akaba asigaye aguha ikiganiro, ati hubwo genda ujyeyo ubwira abakunzi bawe ati dore abantu baragukunze, abantu barakubabaye, abantu rero bari ba comment bakareba na views yabonetse ku kiganiro, tibira amafaranga yabonetse ariko nta hantu bihurira, ati genda wongera ujyeyo utabaze abanyarwanda, baragira umutima wo gutabara, ati natwe twese wenda tuzareba, ati kuko ati naye nabyemeye tutabiganira na madamu umugore, ati twe twabyemeye tutabiganiriye n'umugabo ngo dufate umwanya tubiganireho, ati ndi kubaka ibi, bakambwira nyine imishinga yabo barimo, ukumva ntabwo wajya kudeviya imishinga y'abantu, kwemera kugufasha ubushake bw'umuntu no kubakanira. Byaranashoboka ko ari kunshuka ngo tega ugenda ugerayo, nagera mu Buhinde nkuko arambwiye ngo nishakire tike nta ntunga ngo ibindi azabikora, nagerayo akambwira ati shaka nawe kwivuza, kandi nagezeyo ni Imana yabikoze. Rero akamakanira kare yahise ambwira ngo oya, ngo ndumva ngo niba muganga yarababwiye ngo ibyo $8,000 by'idolari ngo ntago ari amafaranga menshi, ngo urumva ngo ni hagati ngo ya 6 miliyoni ngo nawe miliyoni urumva ngo zaboneka, ngo Kongo kanimba ngo bamuhaye ngo miliyoni ngo 40 na zingahe, ngo Kongo ngo haruma wajyanye umwana ngo Belgique ngo bahaye ngo miliyoni 150. Ambwira nyine ingero zabara bariyane nabande bose, ngo genda ngo amafaranga $8,000 by'idolari n'amafaranga make cyane rwose, ngo arahita aboneka, ngo naye nabyemeye, ngo nzi ko ngo sheri ngo atemeye ngo kubakira kwa sebukwe, ngo nazi ko ngo nanjye nemeye kubakira ngo baramukazi banjye, ngo ubwo rero ngo twashyizamwe buri wese imishinga afite ngo tubona bitashoboka. Basi nyine ndavuga ati niki nacyo ni Imana igikoze kuba atashutse ngo nigende ngere mu Buhinde, nengerayo ngumeyo mbure ubuvuzi, kandi namaze kugerayo nana spendinzeyo nari mfite, kandi nari kujya nyigurira imiti yo nitera ikangabanyiriza uburibwe. Bigereye aho ngaho rero muganga we yaratwemereye ko twasubirayo, akongera akansubiramo. Ikibazo cyabayeho rero n'amafaranga. Yego, urumva ko ari ikibazo gikomeye cyane. Uyu muvandimwe Julien arababaye, dukomeze tumufashe. Wumva muri kano kanya nk'umuntu uri kureba ikiganiro byanze kunze yagufasha, ni nk'iki cyihutirwa umva yagufashamo Julien? Uko byasa kose pe, abantu barakoze kuri kiriya kiganiro cya mbere n'icya kabiri, barakoze ku buryo nanjye mbashimira, kuko mu buzima njye nari ndangije imyaka 4 ntafata amafaranga, nta mafaranga 50,000 biraca mu ntoki zanjye yuzuye gutya ngo imbare ngo ya nayacu mu muryango wacu. Ariko bira biganiro bitambukiye, urumva kubona amafaranga 400 hagara amafaranga makeya, urumva. Rero uyu mwanya umuntu ureba iki kiganiro, n'ubundi ibyo 800 dufite twabonye, tuguma nyine tuguraho imiti igabanya uburibwe, ariko iriya miti nubwo igabanya uburibwe nta kintu ivura, ni ukugabanyiriza uburibwe ariko nta kibazo ikosora. Ahubwo wazajya kuri turuvu usanga na hamwe bavuga ngo habaye successful, harafayirinze kubera igihe kirekire cyo guhora uribwa no guhora hatarakozwe uko hagombaga gukorwa, ugasanga havuyemo izindi ngaruka. Nk'uko abantu barebye bira biganiro bikabakora ku mutima rwose pe, ndabinginze, mfite abana 3 ngomba kwitaho, mfite umuryango ngomba kwitaho, byanashoboka ko nanapfa, ariko byibura ntapfanye ingingimira zivuga ngo iyo nivuza. Ntabwo kuba twari twabonye zira miliyoni 19 bwa mbere tukazitanga, ntekereza ko 8,000,000 atari amafaranga menshi. Iyo haba ubushobozi nakagiye nkivuza, wenda bigacaho byagaciye, ariko uyu munsi nta bushobozi nabona nguvuye ngo izo 8,000,000 zaboneka, ntago zaboneka kuri njyewe, ntago zaboneka. Ariko abantu bareba ikiganiro ndabizi bafite umutima pe wo gufasha,
kuko natangajwe no kubona umuntu abura ikintu amaka amafaranga 100, igiceri cy'ingiki cy'ijana kuri telefone, akambwira ati nicyo nari mfite imbere n'inyuma, nta kindi kintu nari mfite, nifite amafaranga 100 kuri momo yanjye, harenga handi 20 tinyohereje gutyo. Ati nari mfite 120 tishatse kohereza yose biranga, ati nibuka ko kuyohereza harayo bakata, ati fata ayo mafaranga nta jana ryanga murindi. Amafaranga akankora ku mutima. Niba umuntu ashobora gutanga igiceri cy'ijana kikagukora ku mutima, ntabwo u Rwanda rutuwe n'abantu bakeya batatanga igiceri cy'ijana ngo mbone amafaranga ngende nivuze. Umuntu byakora ku mutima, nkuko n'ubundi inkuru za mbere nazitanze zikabakora ku mutima. Nukuri umuntu byakora ku mutima, Imana ikamukoreramo. Nkabona nkizi zishinge rwereka nkubwire, sigaye mfite ibibyimba mu maboko yanjye. Ibi byose ni ibibuye bipanzemo kubera ishinge. Ntabwo nsigaye nitera urushinge rukenda kuvunikiramo kubera gukomera k'umubiri. Nkibaza nzitera kuva ryari kugera ryari. Se uyu mugabo we ntabwo bizageraho abantu wenda akampaga guhora aspending amafaranga, asora amafaranga ya buri munsi y'imiti y'umuntu udakira. Si indwara ni bwoko ki, ariko muganga wambaza yarambwiye ati rwose no kuba ugeze uyu munsi nta kindi kimenyetso kibi kiragaragara ku bimenyetso wageraga mbere. Operation yabaye successful, ahubwo ikibazo ako kantu bagufungiyemo. Sino kabaye kataracuritswe, baba barashyizemo nimero yo hasi cyangwa yo hejuru, waza tugakora operation tukayiguranura. Ndumva atari ibintu bigoye. Urumva ko n'amafaranga bari baduciye mbere atandukanye nayo bari kuvuga uyu munsi wa none. Rero umuntu wabona iki kiganiro kikamukora ku mutima, akumva ari umubyeyi, azi kuntu kurera biryoha, azi kuntu umwana aryoha, murabizi mwese, bikamukora ku mutima, akamfasha nkabona mbaye muzima. Imana ntizibagirwe imirimo yiwe, ntizibagirwe ibintu yaba yarakoze kuri njye kugira ngo mbe muzima. Rwe birababaza, hari ibintu bimbabaza mu buzima. Uzi iyo nafite nk'iriya miti, hari ukuntu umwana ava nko hanze y'urugo akaza azanye nk'utuntu avuye mu zindi famiye, wenda azanye utubuto, bamanuye amapera sareze, imyembe, umwana akazaje kubwira ati mama ryaho nakuzaniye. Watekereza ko nta muti ufite ukanga kuryaho, kandi umwana wawe aba ashaka ko uryaho bikamunezeza, akanezerwa ko mama ariye ku kintu azanye. Urumva wowe ukanga kuryaho kugira ngo utaribwa, kubera ko uri gutekereza ngo nsigaranye imiti 2 cyangwa 3 cyangwa 4 ndayikoresha nijoro. Nindya none saa 9 akakana umwana azanye, biraza gutuma nijoro nkenera ndi mafaranga yo kugura indi miti, ukahitamo kakihorera. Umwana akababara, ukabura ikintu umusobanurira. Uyu munsi abana banje bazi ko nakize kubera ko nguma mbahisha, ntabwo mbereka ko ndwaye. Bucura we agumya arira mbwira mama ngira ubwoba ko uzapfa, kuki wicara tutari kumwe ngasangura babaye. Ma aho ntabwo ugiye gupfa, mbwira nti hoya nupfa nange nzahita apfa. Ibaza umwana w'imyaka 6 akakubwira iryo jambo, birababaza mwababyeyi mwe. Niba ikintu cyo kibabaza no kubona uri kurizwa n'ububabare, umwana nta kintu ari bugufasheho. Umwana karira nawe ukarira, umugabo akareba agashaka ikintu yakora akakibura. Ejo bundi nababajwe no kubona shire nyine bari 800 agahita Sara yandikira muganga ataya ni menshi, aya ni menshi, avuze ngo ugende ti naho wagenda wehe akagukorera wenyine ntitujyane. Atukihangana turamutranslata, barabatranslata dufata tugezeyo uniyo wamwongeraho amafaranga, ariko akakurwaza akanagusemurira. Ati biba bihagije, ati nashaka nanjye ntitujyane ugira undi muntu mujyana, ariko ugafata umutranslata akakurwaza, washaka gushyiraho kukurwaza ariko tudashyizeho n'amatike yanjye. Ahe mafaranga ni menshi yakuvuza. Imagine icyo kintu, kubona 100,000 n'umuntu w'umugabo ugize wakira amamiliyoni n'amamiliyoni, ufite salary yashobora gufata vase siri salary akabona muri miliyoni zirenga 3. Uyu munsi akaba atazibona mu ntoki ze, ari mu madeni hirya no hino. Birababaza cyane. Mureke dufashe uyu muryango, dufashe Julienne ndetse n'umuryango we kugira ngo bigende neza. Nta kindi ndenzaho, yabivuze bihagije.
yavuze bihagije kandi yavuze mu buryo twagakwiye kuba tumufashamo. Reka ahubwo avuge nimero ya telefone ye umufasha rwose, tubikore tubikunze. Ushyiraho igiceri cy'ijana, ushyiraho ibihumbi 100, ushyiraho uko wifite kose, sibyo? Uko umutima wawe ubikwemerera. ni 0787240090. ku bantu bari hanze y'u Rwanda babanzaho akamenyetso ko guteranya 25 imbere ya 078. ubwo ni akamenyetso ko guteranya 25 0787240090. n'ubundi abantu benshi bamaze kuyimenya, uraza kwipiningaho hari munsi ku kiganiro. hanyuma abantu bakomeze n'ubundi bakore subscribe na share na comment kuri Nkindi Family TV show. cyagiye dukora ikiganiro Rweme, ntago nagushimiye rwose, wankoreye akantu keza. Imana iguhe umugisha, ikomeze guhaza uburame bwinshi, dukomeze tukubona imbere yacu, iguhe byinshi kuko byinshi ufite uduhaho. niguha byinshi cyane ntago tuzakena, natwe tuzabona ibindi byinshi bizatugeraho. ntago wikanyiza, utandukanye n'abandi banyamakuru bo muri iyi mihanda ya YouTube. mbabazwa n'abantu baza kugukoreraho plaque byonyine. ubushize njyewe nigeze mpamagara umunyamakuru, Imana imbabarire nyine ubwo birancitse ndabivuze, nta banga mfite, ntabwo ari ibintu byiza byo kuba urumva, nta banga mfite. abanyamakuru kuri iyi mihanda uramuhamagara, urumva. njye nahamagaye umunyamakuru ndamubwira, kwanza sinanjye nari muhamagaye, n'umuntu wambonye gutya arambwira ati reka ngo sabire runaka inkuru, ati byanze bikunze harava ikintu. aramuhamagara aramubwira ati wambabariye ko ndi kumwe n'umuntu ni inshuti ye magara nonsige, ubayeho muri buno buzima, tukamuha support byibura agaca kuri iyo channel yawe akavuga ikibazo cye, tukareba ko yabona ubufasha. atafite iyihe nkuru, ati mumpambwire mu ncamake. aramumpereza amubwira mu ncamake nka nawe cyagiye nakubwiye. arangije aravuga ngo ngo iyo nkuru ngo ntawe urayitanga. ndamubwira ngo nta, iyo nkuru irimo miliyoni 17 zirimo byakanga byakunda. Sabu 6 hariya nzibone, uze wicare kuri kamera zanjye ngo ikiganiro. Imagine okay, hariya nzibone uze ngo ikiganiro. rwe hari n'igiceri cya 5 nigeze nguha, ni wumvise inkuru ikagukora ku mutima ukambwira ati ngwino nta kibazo. Imana iguha umugisha, ibyo ufite ubiduha nta kiguzi utwatse. Ngiye hari umunyamakuru Imana iguha umugisha. ngo nimba naricaye aha ngo ntago yampa ikiganiro ngo bikunde, ngo none ngo kukorana na Rwema ngo uragira ngo bigende ute. avuga ikintu cyambabaje kurushaho, yanyimye ikiganiro mbere yawe acemo nk'umwaka urenga hafi n'igice. maze gutanga ikiganiro kuri hani wawe cyagiye kirebwe mu cyumweru akabona kiri kugera mu 100. ntangazwa no ko wa muntu wari wamuhamagaye amusaba inkuru, yamuhaye link iti wabonye bamuha anu yacishije inkuru ye ibiryo birimo. arangije aramubwira ngo mubwire nyine ngo niba hari ibindi bishyashya afite azabivuge. urumva, ngo mubwire ngo niba hari ibindi bishyashya afite ngo azabivuge. nanjye ndamubwira nti ibishyashya ibyo narifite byose narabivuze, ndamwihorera. rero abantu ni babi, ngiye ngusabira umugisha hano nicaye. n'abanyarwanda uri umwe mu banyarwanda twabonye, iyo tugira abanyarwanda baba YouTubers byibura 5 bafite umutima nk'uwo ufite, u Rwanda rwari kuba paradizo. ibibazo biba byararangiye mu gihugu cy'u Rwanda. ukuri kuba muri wowe, abanyamakuru umutima ugira, Imana izawuguhembera. abanyamakuru bajya bambaza impamvu nakorana n'abandi banyamakuru ibiganiro, ngwino usetsa abantu nk'uko ujya ubasetsa kwa Mbabazi. ndagate ikibazo cy'abanyamakuru muricana nakakubwira ngo tuvuge kuri runaka, ngo dore inkuru iri gutwika ni iyi ngiyi. njyewe naje gutwika njyewe, reka yewe ngayo nguko no kuri. ndabashimiye Julien, nawe ndagushimiye cyane. we ntabwo ibyo kwishyuza byo ntabwo bishoboka, ntabwo nishyuza. uri umukire hishyuye musaza wanjye n'umukire arutana nyine n'umukire nshyimukonde ukize ku mutima ugira ngo sebo n'abakene bafite ama etage bafite n'ibindi ariko bakennye ku mitima. tubihorera abandi, tubihorere sibyo, tubihorere. yego oya wigaye yakwigaye cyangwa wenda afite imirongo bashyizeho simbizi, n'ibyo abapanga agenderaho
nta n'impamvu gusa wumve ko abantu bagusabira umugisha ni benshi. imigisha ndayakiriye pe ujye uyakira rwose. Imana iguhe n'ikimodoka umpe kariya imikimodoka ungohe kariya. umwana wanjye ejo bundi cya kiganiro gitambuka umumama twari duturanye w'umukire nawe Imana imuha umugisha utari uzi ko rwereka nkubwira uko meruka hano nsa niko uri kubona nsa njye meruka hano urwayi bwaki ntabizi cyagiye kurana narindi hano urwayi bwaki ntabizi nta maraso ntaki ku buryo wandebaga ukabona umubiri urimo urabengerana abantu bari bagafotora ngiye kuri profile bakabona itandukanye n'ira foto yo mu kiganiro bakayoberwa impamvu naje gusanga yo nari ndwaye bwaki ntabizi. Urumva umumama w'umukire duturanye utaruzi ngiye ntago njya mpfa kurirwa mbwira umuntu ngo bimeze uku ndagenda iyo ngize Imana ikama kira kiyobyabwenge cyanjye nkitera nshobora kugenda nyine nkaba nagenda nko muri quartier umuntu yandi bakagira ngo ndi muzima. Ariko uwo mumama yabonye inkuru yanjye ahangaha arampamagara arambwira ati nje kugusura. Yaragiye araduhahira. Urumva araduhahira ashyiraho na abonoma y'umufupa. Arambwira ngo nago nkuzi we Mukankindi usa uko nguko nkuzi ufite po iri naturelle. Ati ngiye nakwibazaga inshuro nyinshi nibaza ko ari mukorogo waba warabazwe inshuro zingana kuriya ukanikoroga kuriya. Ngiye nago nigeze nikoroga nisigana n'umugabo wanjye amavuta ariko kubera kuba mu nzu no kurwara no kurya ibiryo bidashyitse naragiye ndera uruhu ruhinduka umutuku amaguru yanjye nagenda gukabona arabonerana ntago bwakira neza urabona ndakabyimbaganye. Ya kuba ari kubireba amaguru arabyimbye yego yakira neza ariko uko byasa kose no kuba uruhu rwanjye ruri kugaruka ndi gushimira Imana kuyazuminga kamera arabyimbye. Urumva ariko nabyo ndashimira Imana. Umwana wanjye arangije arambwira umuma yafashe Helix arahaha kira kintu cyose arangije azana mu rugo arangije arananyabonesha arambwira ngo nago nari nkuzi wikoroga nari nkuzi ufite uruhu ruri naturelle nakubonye usa kuriya nkwibazaho ibintu byinshi atari konje gusanga wavuze ibibazo iyi ni bwaki atireka ngo hahire turebe. Sinahinduye amavuta wumviriye hano sinigeze ngura andi mavuta yo nisigaga niyo nkisiga ariko reba ukuntu urwanjye rusigaye rumeze. Jose nturi kuza iwandeba gukabirwa ari ibiki. Uwo umwana arambwira ngo mama kubera iki umuntu atuzaniye ibiryo atari yarabizanye mbere. Ndamubwira ntiyabonye ikiganiro twakoze kwa Rwema. Umuhungu wanjye yapfukamye asaravuga ngo mama Rwema Imana imuha umugisha Imana imuha umugisha udutekere ifiriti ubundi. Ndacyura mubaza ngo mama wawe akora iki akora kwa Rwema. Imana ishimwe n'ukuri ngo kwa Rwema reka ukabyara ayo magarade mama ntabwo yaje. Hari abantu bagusengera n'abana babo bakagusengera rwose. Urumva ubu stoke umwana arinje agatavuga ngo si kubera Rwema yakoreye mama ikiganiro ibi ni ibiryo byavuye kwa Rwema. Ayo ni amagrade ni n'umugisha Imana ibiri kuguha kandi Imana igi wumva abana bumvwa cyane kurusha twebwe abakuri imbere y'Imana. Imana igi byumva. Murakoze cyane gusa nciye bugufi ku bw'ibyo byose Imana igi baha umugisha nta kindi narenzaho. Jose ubona byandenze nta kindi narenza yimara kubwira gutyo uraceceka pe nta kindi warenza ugiye kuvuga byinshi umenya wavuga bidakwiye rwose. Yego Mana yanjye sinzi reka tugane ku musozo gusa dukomeze dufashe abababaye by'umweko nka Julienne. Umubiri ni ikintu kiryana. Umubiri ni ikintu navuga ngo umuntu utarigeze arwara ajya agira Imana afashe wenda ajyaho Imana ideni uyibwira uti Imana ngo ideni kuri Julienne nanjye ukomeze undendera ubuzima sibyo. Icyo kintu tujye tugikora niba ari ikintu wenda wumva waha ideni Imana ukaba waca kuri Julienne tubikore gutyo. Uyu muvandimwe niyivuza akagaruka azawingira akamaro ku bana be ejo bundi bazaba ari abadufasha natwe abadusindagiza muri ubwo buzima turimo. Isi ni gatebe gatoki uyu munsi niwe yego ejo wenda ni wowe. Sinkwifurije kuba nabi ariko
ubitekereze, tujye dutekereza abandi mu gihe tumeze neza, sibyo? Niko bimeze mu gihe twakize natwe ubwacu, twararwaye, twaraciye mu bibi, ntitukibagirwa aho twavuye, tujye tubyibukira mu bandi. So nimero ya Julienne ndayishyira hasi, ndayipininga hasi, reka tumufashe uko dushoboye, tumufashe nk'abifashije. Imana izabidufasha kandi bizagenda neza. Azagaruka ahangaha ari kumwe n'impanga ye, aje kubabwira ko ibintu bimeze neza. Ese ubundi nimujye hamwe, reka tugane ku musozo dusoza, mufatane ture ko mudasa. oya gusaho rwose ni itegeko. Okay, nagakibona muhoje Jose. Murebe nibivuga murasa nagaki ngiye kubivuga uko umunyamurenge n'icoka izuru cawe. Mbo turasa, dufite ibitama, dufite amaso, muri pacu wa mugani twarariye ibiryo biratwemerera, ntabwo turira ku mururumba, turanyurwa, mbese turasa. Nanjye rero narishimye kuba naramubwiye ngo reka nguhuze na musaza wanjye, nkagira amahirwe biganacamo, ukabona n'ibihumbi 800, sibyo? Biturutse kuko naguhuje na musaza wanjye muri connection. Yego, shimye Imana kubw'ibyo, ntabwo nagenda ndashimye. Nanashimira buri wese guhera no kuwo w'igiceri cy'ijana wamufashije. Imana imuha umugisha, Imana imuha umugisha, imusubirize aho bakuye. Sister ngiye rero nta kindi kintu nari mfite cyo kugukorera. Wowe iwanjye urahazi, inzu yose urayizi. Yego, icyo nari mfite gukora cyari iki ngiki rero, kandi uweho urabizi ko ngusabira umugisha kenshi, njya no gusenga rwose kuba umuntu wemera. Nejo bundi naragupostinze ifoto yawe nyishyiraho, ndavuga ngo warakoze kwemera guhura nanjye. Iyo utabyemera uyu munsi mba ngihingira abantu, narabyanditseho, sinzi impamvu utambwiye mwana. Nakubwiye ngo ntabwo nabibonye. Oya, nabyanditseho rwose. Yego rwose. Mba ngihingira abantu, mba ngifite imyate kuko twamenyanye nawe ngira imyate. Yigo mba nyambaye utwenda naguza amadeni, uku nguku ndi ni ukubera ko nicaye imbere y'iyi kamera. Rero Imana iguha umugisha, kandi na buri wese wagize uruhare kuko ngiye naje hano nshonje cyane, mfite inzara yo mu magufwa, ndurumbira n'ibiryo rwose. Ejo ndanasubiyemo ikiganiro cyawe twakoranye mbere, dukorera hirya iriya muri jaride. Mfite inzara pe, inangaragaraho no ku maso. Uyu munsi turateka nkarya ngasigaza. Imana ishimwe, niyo byaba ari bibi umuceri n'ibishyimbo, ariko hari umunsi nabyifuzaga, hari umunsi nifuzaga ngo umuceri n'ibishyimbo nzongera kubiryaho ryari. Rero Imana iha umugisha buri wese, nanjye wagize uruhare. Sisi ibyo by'amarido n'ibiki bindi noneho nzanayamanika muri etage, nuko mama wanjye Diane yambujije kuvuga iby'ama etage, ariko mbongewe impamvu ubundi Imana ingirira neza, ngiye ndatura kandi icyo mbonye nkanyurwa. Kuko ngewe ndiyizi ndyama ku musambi, uyu munsi ndyama kuri matera, urambwira ngo byayobye gute, byacitse byayobye gute. Ndiyizi njya kuri boutique, ndabyibuka rimwe twagiraga radio mbana na Bobo umugabo wanjye, ndayijyana kuri boutique, ndayigwatiriza ngati minusu y'umuceri, umpe n'ibishyimbo bitetse bya 300, umpe n'amavuta y'ijana yo guteka yo mu gasashe, umpereze n'umunyu. Nimbona amafaranga nzaza kukwishyura. Ndakeka byahuye n'amafaranga 350 yamaze y'icyumweru narayibuze. Yego, uyu munsi umuceri mba ndi kuwureba hariya, akawunga ndi kukareba, igihwagari nicyo nsigaye nteka. Sibyo? Nubwo abantu bambwira ngo sinkajye mvuga ibintu byose, ariko Imana kugiye neza, Imana yangize uyu ngo nkomeza abandi. Wowe ushonje wumva ko birangiye, we wumva ko iri joro ritari buke, humura. Imana hari igihe izaguhuza na marayika murinzi nk'uko yampuje na Rweme, hari igihe izaguhuza n'undi, hari igihe izaguhuza n'undi, hari igihe izampuza nawe,
nkakugirira neza nk'uko yampuje na ba Diane n'abandi bose bagiye bagira gato gato bavungura kuri iyo nzara yanjye. Rero nimuhumure nimukomere, njye nzabivuga kuko n'Imana yansigarije. Ntabivuze ubwo se ntabivuze nayibwira iki ko yabikoze ngo njye mbibwira bariya bababaye, bumva ko bagiye kwiyahura, bumva ko inzara ibishe, bumva ko ibiryo bitabaho. Nimuhumure, ibiryo birahari, imyenda irahari, Imana irambika. Imana imenyekanisha umuntu. Njye nari nzi ko namenyekana umusitari abagore b'ibizungerezi bagaparika imodoka tivayo dusuhuze nkabisomagura, nanjye ndagenda nkabyegera nkajya mbikoraho kurya gatisha urengera uri kipacho koko kajya ubu nanjye ningiri guhoberana n'ibi bigore by'ibikire. Yesu ndagushimiye, nta buryarya, shimye Imana. Amen. Rero nimukomere, ntago nzigera ngenda ntababwiye ngo mukomere. Nimukomere, iyantabaye izabatabara. Uyu mumama yanyeretse amafoto yiwe bari kumubaga, iyagukuye mu Buhinde warabyimbaganye nkabona ntazi nimba uri umuntu, ukaba uyu munsi uri umuntu ukenyera agatenge bikemera, uyu munsi ukaba uri gukira igitinote yawe ya 800. Humura jya uyatura uhinduremo miliyoni nyinshi, ahubwo nawe umuntu naza gukora inkuru hanababaye uzagira ute uzamufasha. Nkuko nanjye nabonye Aroni nkamuhamagara, nkuko nabonye Eric nkamuhamagara, sibyo? Nkuko nabonye Eric nkamuhamagara n'abakorete n'abandi. Rero humura nawe, Imana yagusigarije gufasha abandi. Njye Imana nicyo yansigarije. Mwana ndi kubona uri ku muhanda, mubwira ati mwana nubwo ndafite aho kukuraza aka kanya, akira aya mata agenda uyanywa. Rero nimuhumure, wowe wumva ko bicitse birangiye, Imana iraje gutabare, Imana iraje byoroshye. Yego yego. Ni ntadusoreje rero, ni ntadusoreje uyu munsi. Nari ko tugiye gutebya byatara, ariko harimo story ibabaje cyane y'ubuzima bwa Julienne by'umwihariko butuma twese duca bugufi. So niyo mpamvu rero umuzimu wo gukaranga igitunguru mu isafuriya itarimo amavuta kandi kigahumura. Azaza kubibabwira ukuntu umuntu wimutse isafuriya agakaranga igitunguru cyane. Hari n'umunsi papa mama yageze kuntuma ku isoko gusaba ideni, kera mama kiriwe. Noneho iwacu hari indobo tugira zitwa ibumba zipfundikirwa. Ayimpaye wa muntu n'ibijumba yarantumye by'ideni, arabinyima. Abinyimye ndi gutaha ngeze mu nzira, ndavuga ubuse muri quartier barabona najyanye ibumba, babone nyigaruriye aho pakiramwe amabuye. Ngenda nikoreye yanciye igikano. Ngeze mu rugo ndabwira ati mushyushya amazi wana, abaturanyi bamenye ko twatetse. Ntukitangira amakuru, Imana igutangira amakuru irahari. Imana izaguhuza n'umuntu w'umumarira hari. Ibyo byose ukajya ubifata nk'amateka. Uyu munsi yo ndi guteka agaceri, nibuka ko natwaye amabuye mu ibumba, ntago mbyibuka. Uko karanga igitunguru bakavuga ngo bakawushije ifi cyane, kandi ari igitunguru wanyujije mu isafuriya iri ku ziko y'umunsi. Njye negeze njya no kuri busheri ntora urugimbu hasi, ndagenda ndutamwimbabura. Abaturanyi banjye ngenzi kwica abazimu, njyewe nica abazimu. Noneho wamuteterwa, none asigaye abona izo ateka n'izo yotsa. Ukanasiga umwana ku maboko agahumuriza abandi ati yariye inyama. Cyane rwose yariye inyama. Urumva igihe kiragera, nta mpamvu yo kujya utazi ko ubwo buzima bubaho. Barahari, mwebwe mutabizi. Rero mucyumva ngo Jose akunda inyama, nyihera inyama niriye, kuko hari umunsi nataye urugimbu. Vuga niba telefone duhite dusoza. 0788 13 3 9 ngaho nguko twanasoje ikiganiro cyacu Impanga. Mwakoze kuba natwe mu kiganiro inkuru yanjye, ntihagire iyindi jambo murenzaho. Ndabizi ko tutasoza. Tuzavuga urahari, uzarama ungane na Ezira Mpyisi. Oya, ya myaka nayo nshaka. Unyatureho ikintu kibi. Oya, Ezira Mpyisi yarabaye. Mbabarire. Kuriya yarameze. Oya. Twe turashaka abana bacu. Turayishaka. Unyatureho ikintu kibi. Oya, abana bacu bajye baza. Ubuvivure cyane, natwe tuzaba turi abakecuru bajye baza. Murakoze ariko turiya niwe muntu waduhinduriye ubuzima cyane. Ubacira imigani, ubasomera ibitabo, ibintu nk'ibyo. Ufite ibizu byinshi, abantu benshi babiwawe. Shase nabigize nkiri mutoya. Nyina bizaba uri mutoya. Bahataraseka. Oya, bibe nkiri mutoya.
ubisaziremo abana bacu bajye baza bavuge ngo tugiye kwa sogokuru wacu kwa muyombo ubasomera ibitabo cyane tugutaramire ugomba gushesha kanguhe abagore ntabwo twasoza nta na kamwe k'umukarakaki umva mwakoze kuba natwe mu kiganiro inkuru yanjye turabakunda cyane ndabasuhuje abanyamurenge ni amaki ni meza nk'abandi ndabakunda rwose ndahari cawu cawu